ndabaramukije cyane amahoro y'Imana bane namwe kandi inshuti bavandimwe uwiteka abishimire Mwami Imana abakomeze akomeze abagirire neza akomeze ababere byose muri byose muri aka kanya n'ukuri ibyo nibyo nabifuriza nanjye nifuriza ibyo nibyo nabasabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu tugiye kurebana rero amagambo afite umutwe uvuga ngo ibisubizo by'Imana Burya iyo Imana itanze igisubizo icecekesha abantu benshi bavugaga mbere y'ibisubizo byayo. Hari igihe ujya mu bibazo, ugahura n'ibigeragezo, ugahura n'inzitizi z'ubuzima, amagambo akaba menshi. Naba abandi wibwiraga ko muri kumwe bakagushyira ku karubanda, ariko iyo Imana itanze igisubizo, ntabwo bya bindi byongera kugenza gute kwibukwa kuko ya mibabaro yawe yose kagahinda kawe kose gakurwaho mu izina ry'Imana Yesu akugirire neza witeka agusubize witeka guhindurira amateka kuko abaririmbyi bararirimbye ngo ahindura ibyanze kugenza gute guhinduka rero mbere yuko twimbika mu magambo cyangwa se mu cyigisho cyangwa se muri iki kiganiro Mureke turarike mwuka wera kugira ngo aze abane natwe mureke turarike mwuka wera kugira ngo atubashishe kumva no kumvira rero namwe ndabasaba namwe ndabararika ndabinginga aka kanya kanyu ntimugapfushe ubusa ahubwo mutega amatwi kugira ngo mubashe kumva no gusobanukirwa icyo Uwiteka abashakaho kugira ngo mubashe kumva no gusobanukirwa uko Uwiteka yabasubiza mureke twicije bugufi dusenga Imana kugira ngo tubashe gusobanukirwa Data mwiza byiringiro bizima soko y'amahoro twongeye kugushima tugushimira ubuntu bwawe reka tugushimire kubwo urukundo rwawe ndetse n'uburinzi bwawe habwe icyubahiro urera urakomeye mwami Imana tuje imbere yawe n'ukuri turabanyabyaha turanduye watubwiye yuko kuva mu bworo kugeza mu gitwariro nta hazima kuko ngo twakoze ibyaha Data ndushobora gushyikira ubwiza bwawe turakwinginze mwami Imana ngo tubabare icumuro byacu Ikirutaho Data ugenge intekerezo zacu umusore umuhungu muto cyane umwana w'umukobwa ndetse n'umwangavu ababyeyi abasaza ndetse nabo mu kigero nyagasani cyo hejuru ubahe gucishwa bugufi nawe ikirutaho imitima yabo ubahe ko yakorohera imbere yawe vuba ha mwami Imana ubwo ugiye guhindura amateka yisi yabaye akahebwe Data mwiza ukayihindura Isi nziza itazongera kubaho imibabaro Uwiteka mwami Imana uzaduhe kuba muri ubwo buzima uzaduhe kugera muri icyo gihe cyiza Uwiteka Data mwiza iri jambo tugiye kwiga ntaba ari twahubwa izina rya rihabwa icyubahiro ari nge mwami Imana ugiye kugira icyo ngeza ku bwoko bwawe reka nyagasani nkubere icyuma kirangurura Uwiteka wivugire ijambo ryawe abateze amatwi mwami Imana muri aka kanya hirya no hino mwami Yesu Kristo ubagirire neza Amavi yose apfukamiye imbere yawe mwami ashenguwe nyagasani no kugira ngo agusabe imbabazi bagirire neza tubashishe nyagasani gukora ibikwiye kandi bikiranuka bishimwa imbere yawe ibikwiye mwami ibyagwesha icyubahiro biduhane n'impfubyi n'abapfakazi biduhane n'indushyi ndetse n'abandi badafite uko bigira byo n'abakene n'abakene n'abaswa n'abanyabwenge Cyutaho Data uduhe guhuriza hamwe ndetse no kunga ubumwe nawe no kunga ubumwe na Yesu Kristo ubwo Imana igiye kuvuga ntituzakurwe n'isoni gutishimira kugusanganira bana natwe na hose bikwiye no kwambaza mu izina rya Yesu amen Cyuti tugiye kuganira ku magambo avuga ngo imigisha y'Imana ibisubizo by'Imana Hari ubwo tujya dufata abantu bamwe nkaba bamwe nabamwe nkaho ari abanyabyaha bagatanga message cyangwa se bagatanga ubutumwa kubera ukuntu twe twiyumva kubera ukuntu hari twebwe twumva tumeze ubutumwa cyangwa se message cyangwa se bimwe bakora tugasa n'ababitesha agaciro uyu munsi wa none nta muntu wanumye uyu munsi wa none nta wambwiye ngo muvugire ariko reka mbabwize ukuri Imana irasubiza Reka mbabwize ukuri Imana ihora ihoze ntabwo Imana ari nk'abantu umwe yararirimbye ngo umuturanyi mubi ngarutwa cyane n'ikigunda ngo ukora nabi cyangwa se wakora neza ngo byose akabyita bibi ngo niyo waba uri kubyinira ngo ahameze hate haba ari mu mazi ari umwanzi wawe ngakubwira kuri gutumura iki ivumbi
mvuze ayo magambo nkakomerezaho mwavuga muti noneho icyigisho ndetse n'umutwe w'amagambo ntago bihuye n'ibyo ari kuvuga ariko icyo nshaka kugira ngo mbabwire nshuti bavandimwe Imana igitanga imigisha kandi Imana igitanga ibisubizo Imana ijya yihesha icyubahiro mu rusobe rw'abana b'abantu mu rusobe rw'amagambo mu rusobe rw'ibibazo mu rusobe rw'ibigeragezo Imana igibasha gutanga igisubizo Imana igibasha gutanga umugisha Imana igibasha guhingumba urubyaro wari ingumba akabyara karindwi nuko Imana irakomeye muvandimwe tujya ducika intege tukiheba tugatenebuka tugata ibyiringiro kubwa ibibazo runaka kubwa ibigeragezo runaka ariko reka nkubwize ukuri shaka uwiteka bigishoboka umwambaza akiri bugufi ibyo ubona nk'ibibazo ibyo ubona nk'ibigeragezo vuba ha Yesu Kristo araje bigenze neza araje bihindure kuko ngahindura n'ibyanze kugenza gute guhinduka ngo hari umuryango wari uriho ari umugore n'umugabo ngo bari baramaranye imyaka 12 bamaze gukora ubukwe nta mwana bari bafite nshuti bavandimwe mutega amatwi mwumve kuno Imana igisubiza abayisenga mwumve kuno Imana igisubiza abayisaba uyu munsi wa none nimba hari ikibazo ufite uyu munsi wa none nimba hari ibigeragezo ufite uyu munsi wa none nimba hari ibikugoye hari ibikuruhije n'urubyaro n'urushako egera Imana uyisabe ngo Imana isubiza abayisenga Imana isubiza abayisaba haleluya nuko ngo uyu muryango bari bamaze imyaka 12 babana ari umugabo n'umugore barasezeranye barakoze ubukwe bwiza bafite ubutunzi bafite amafaranga ngo ariko ngo nta mwana bari bafite biraryana abantu benshi ubundi bakora ubukwe cyase bashaka urugo kugira ngo babyare ariko ntabwo burya kubaka ariko kubyara ntabwo kubana n'uwo wakunze ariko kubyara naho mwabana ntibishike ntubyare ntuzavuga uti ahe ibi nabigiremo iki ntuzinube ntuzivovote kuko Imana isubiriza igihe kandi Imana itanga ishaka nuko babana imyaka 12 bari ku mavi basenga basaba Imana kugira ngo Imana haleluya ngizabaha umwana ariko ngo Imana isubiza abayisenga Niba usenga uje usenga ufite kwizera kuko ngo uko byagenda kose isengesho rigeze imbere y'Imana rigira umumaro umugabo Cornelio yari umugabo ukomeye mu ngabo ngo yasengaga we n'umuryango we agahora bazana imbere y'Imana mu gitondo gihe kinagihe ki ngo bagasenga bagasenga bakaramya Imana yo mwijuru ngo igihe kimwe kiragera ngo ubwo bari mu cyumba bari gusenga ngo amasengesho basenze yazamutse ku Mana ngaburwibutso ku Mana n'usenga uje usenga ufite kwizera uje usenga wumva yuko ibyo uri gusaba Imana ibiguha yatubwiye yuko ku bwacu tubasha guha abana bacu ibyiza yo ngo ntabwo dukwiye gushidikanya ku byo dukorera Nuko ngo bamara imyaka 12 basenga basaba Imana ngo izabaho umwana w'umukobwa. Imyaka 12 nawe yumve batitiriza basaba Imana. Ntabwo ari ibintu byoroshye. Ushobora kubyumva ukumva ni ibintu biri very easy. Ushobora kubyumva ukumva ni ibintu biri very simple, but it is not simple. But it is not easy. Imyaka 12 barasenga basaba Imana bari abatunzi bari bafite byose ntabwo bari babuze minerivare yo kuzarihira abana ntabwo bari babuze ibyo kurya ntabwo bari babuze imyambaro ariko mu buzima bwabo mu rugo rwabo nta mwana bari bafite imyaka 12 maze ngo mu gusenga kwabo Imana irabumva haleluya Imana ngo igisubiza abayisenga ikora ibitangaza dore abaturanyiwe bari barababoneyeho ibibazo ngo ziriya ngumba ngo ntibubyara ngese barahinga ibyiki ko batabyara ese barakorera iki ko batabyara ese barubakira iki ko batabyara amagambo akaza akavuga bakavuga bati araruhira iki ariko Imana isubiriza igihe kandi ikintu nshimira Imana yahaye abana amagambo yahaye abana babana amagambo nico kintu nshimira Imana yahaye abana babana amagambo ngo bavuge ariko baravuga ntibibe bategeka ntibikomere iyo aba bavugaga bikaba bategeka bigakomera nshuti muvandimwe uyu munsi wa none sinzi aho wari kuburi
ngo ziriya ngumba zirahinga iby'iki ko zitabyara zirajya gukorera iki ko zitabyara ngo nuko yamasengesho yaba Imana yagira umugisha Imana ibaha umwana w'umukobwa ariko uyu mwana w'umukobwa ntago yabaniye ababyeyi ndashaka kubwira abana ndashaka kubwira urubyiruko ndashaka kubwira inshuti abavandimwe itegeko rimwe ryonyine riri mu isezerano ni itegeko rivuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo ubashe kuramira mu gihugu cy'Uwiteka Imana wigenza gute iguha ni wubaha so ukubaha nyoko ni wubaha mama wawe ukubaha papa wawe ndakubwiza ukuri ijuru zawe uribonye ni ryo tegeko ryonyine ririmo isezerano riragira riti wubahe so na nyoko kugira ngo ubashe kuramira mu gihugu cy'Uwiteka Imana wigenza gute iguha bavandimwe bene data rubyiruko rungano bana bato mujye mwubaha ababyeyi banyu umubyeyi nakubwira ngo wikore iki ntukagikore umubyeyi nakubuza ikintu ntuka byo utinda gufata decision uvuga tubwe ari papa ubwe ari mama ubivuze it's fine reka mbireke kuko umubyeyi wawe uko yabameze kose ashobora gukorera abana babandi bibi ariko we ntiyagukorera ibibi twumvikane mensheriza mi twumvikane nuko ngo Imana ibagirira neza imaze kubagirira neza ngo ibahe umwana w'umukobwa nyuma y'imyaka 12 maze ngo uwo mwana w'umukobwa ababyeyi bamubonye barishima umudugudu wose uteranirizwa hamwe no kunezeranwa n'uwo muryango kubw'uwo mwana babonye kubw'uwo mwana uje nyuma y'imyaka 12 byari ibyishimo mu muryango bari banezerewe cyane ariko nshuti burya reka mbabwize ukuri ibintu byose akenshi na kenshi bijya birangizwa n'amarira hari igihe urukundo rujya ruburwango hari igihe ibyishimo bijya bibinimba ibyishimo by'uyu muryango byaje kuba amarira kuko ngo uyu mwana yabateje rubanda kugeza ubwo bavuze bati iyo tutabyara nguko ku Imana yavuze iti iyo ntarema umuntu Imana imaze kurema umuntu yaravuze iti reka muhe iby'isi byose agenze gute abitegeke umuntu arangije yigira kahebwe umuntu arangije acumura ku Mana Imana iravuga iti niki cyatumye nde mu muntu aba babyeyi bari bamaze imyaka 12 basenga basaba Imana urubyaro Imana yamaze kubaha urubyaro Imana imaze kubaha uyu mwana w'umukobwa ngo yaraje abateza rubanda dore igihembo yabahembye yagiye mu bagabo jugujugujugu mu bagabo icyo nicyo gihembo yagenje gute yabahembye bamubwira ntabumvire bamutuma utuzi ntatuzane bamutuma udukwi ntatuzane ababyeyi baricuza bati twabyariye iki ndagira nkubwiza ukuri muvandimwe mwene data wowe uhura n'ibibazo wowe uhura n'ibigeragezo uko byagenda kose hari impamvu igihe rero hari impamvu ntugashakisha impamvu hejuru y'impamvu ababyeyi bari baza bati kubera iki tubyaye umwana katubera ikibazo ese urubwa twari dufite ntirwari ruhagije rw'uko turi ingumba noneho twabaye ingumba tumaze kuba ingumba turabyaye tubyaye ikirara ariko reka mbabwize ukuri uko byagenda kose uko byamera kose hari impamvu inyuma y'impamvu ntugashaka impamvu gutinda kubyara hari impamvu ibyo ni impamvu ntugashakire indi mpamvu gutinda mu busore hari impamvu iyo ni impamvu ntugashakire indi mpamvu kuvukira mu muryango w'abakene kuvuka ukuruko uri mugufi uri muremure umva hari impamvu iyo ni impamvu ntugashaka iki ntugashaka indi mpamvu aba babyeyi batangira kwibaza impamvu babyaye umwana nk'uwo akababera nk'uko ariko nabyo byari impamvu muvandimwe mwene data byutuza mu bibazo jya wihangana mu bibazo nyagasani niwe wenyine wakubashisha gutuza no kwiyakira umwisunze ukamwiyegereza mutega amatwi mwumve uyu mwana babera ikibazo mu baturanya bikibazo mu nshuti bikibazo batangira kuvuga bati yararara ati yanda yatinzemo gashobero bati yanda yatinzemo ikirara bavandimwe reka mbabwize ukuri mwabana mwe mwabasore mwe mwarubyiruko mwe mu byo mukora mu byo muvuga mu byo mubamo
mubikorere kugira ngo mwubahishe Imana yanyu, mubikorere kugira ngo ababyeyi banyu bahabwe agaciro muri komunite murimo, mubikorere kugira ngo ababyeyi banyu bahabwe agaciro muri sosiyete murimo. Mwe kwigira karaha kajya he? Mwe gukora ibyo mwumva mwe mwishakiye? Umubyeyi cyakubujije ukireke. Ijambo ry'Imana n'itegeko ryayo riragira riti, wubahe so na nyoko kugira ngo ubashe kuramira mu gihugu cy'Uwiteka Imana bigenza gute iguha. Mutega amatwi mwumve, icyo ni cyo dusabwa. Iryo ni ryo tegeko ryonyine riri mu isezerano, kubaha wamara kubaha ugahabwa igihugu cyiki cyiza, igihugu cya sogokuru, igihugu cya Isaka, igihugu cya Aburahamu, igihugu cya Yakobo. Ngicyo Kanani nziza yo mu ijuru uzayihabwa ari uko wemeye kubaha ababyeyi, ari uko wemeye kumva amabwiriza yabo. Uyu mwana abateza rubanda, kandi imyaka imaze kuba 12 baramusengeye kugira ngo azaze. Ntabwo abana bajya babasha kumenya imvune z'ababyeyi babo, ntabwo abana bajya babasha kumenya uburyo cy'ababyeyi bahangayika kugira ngo babashe kugera ku rugero bariho. Ariko hari igihe abana bamwe banabimenya bakagerageza no kwitwara neza, ariko bagashukwa bakoshywa n'ababyeyi gito. Namwe babyeyi gito, Imana ibagirire neza, muhinduke. Namwe mwabana mwe, Imana ibagirire neza, ibasange, ibumvishe, ibahe gusobanukirwa n'inimba n'agahinda k'ababyeyi. Uyu mwana w'umukobwa yateje ababyeyi be agahinda gakomeye cyane. Nukuri birababaje biteye nimba ndetse n'agahinda. Baca umugani ngo imfura yabujije uwa kabiri kugenza gute kurerwa. Hari igihe uvuka imico yawe igatuma abagukurikiye bose babakondamuna muri situasiyo zawe, bakabafata nk'ukuri. Wavukurikirara batatu na biriya bizamera nka mukuru wabo. Nige kwitwara neza bavandimwe nshuti, rubyiruko rungano, mwige kumva no kubaha ababyeyi. Niki ijambo ry'Imana ridusaba? Iyo tugiye mu bacamanzi igice cyo cya 13 bavandimwe, tuhasanga amateka akomeye cyane y'umuntu wabaye nk'uyu mwana w'umukobwa. Uyu mwana w'umukobwa ababyeyi be bamubyaye ari ikinege, ariko mu bacamanzi igice cyo cya 13 uhereye ku murongo waho wa mbere ugasoma n'igice cya 14 ya ukagenda ugasoma n'igice cya 15 tuhasanga undi muntu wakoze ibyangwa n'Uwiteka, tuhasanga undi muntu wanze kumvira ababyeyi. Uyu muntu nawe yateje inimba ababyeyi be, yateje inimba igihugu cye. Ariko ubwo muri kumva ubusobanuro ndetse n'ireme ryo kutumvira ababyeyi, uziko ushobora kwanga kumvira ababyeyi ukabashyira mu kaga gakomeye cyane ndetse batanakwikuramo kubera ko wanze kubumvira. Umunyabwenge yaravuze ati, mbabarira unyereke abo mugendana nkubwira uwuriwe. Iyo dusomye mu bacamanzi igice cyo cya 13 ku murongo waho wa mbere, ariko umutwe w'amagambo uravuga ngo marayika w'Imana abonekera ababyeyi bande ba Samusoni. Nuko ngo marayika w'Imana abonekera ababyeyi ba Samusoni. Aha ku nshuro ya mbere no mu marayika aza yasanze nyina wa Samusoni ngari mu murima. Nuko ngo arangije aramubonekera, amaze kumubonekera amagambo arakomeye cyane. Ku murongo waho wa kabiri aravuga ngo hari umugabo w'Isora. Uwo mugabo ngo yitwaga Manowa, ngo we n'umugore we ngo nta mwana bari bafite, ngo bari ingumba. Uyu Manowa we n'umugore we ngo nta mwana bari bafite, ngo bari ingumba, barabo mu gihugu cya Isiraheli. Ariko ngo umunsi umwe marayika w'Uwiteka agenderera umugore w'uwo mugabo aramubwira ati, mu gihe gikwiye, igihe kigeze, uzasama inda, uzabyara umwana w'umuhungu. Uwo nguwo Imana izamuha umugisha, kandi ngo Imana izamukoresha kugira ngo ubwoko bwa Isiraheli bwongere kubona imbaraga zo kunesha abanzi babo, kugira ngo ubwoko bwa Isiraheli bwongere kwigaranzura amaboko y'Abafilisitiya. Mwibuke icyo gihe ahangaha Imana itanga isezerano, yohereza marayika wayo kugira ngo aze abwire iby'umuryango w'aba babyeyi baje kubyara Samusoni, ngo Abisiraheli bari baragomeye Imana ngo irangije bagabiza Abafilisitiya imyaka 40. Ngo noneho hari umuryango w'umugabo bita Manowa, ngo uyu muryango aba bantu ngo bari ingumba, ngo nta mwana bari bafite, ngo nta nubwo bari barigeze kubyara. Ngo maze marayika w'Uwiteka araza abonekera uyu mubyeyi, amubonekera ari mu murima, arangije aramubwira ati, igihe kigeze, itariki niyi, uzasama inda, uzabyara umwana w'umuhungu, kandi uwo mwana w'umuhungu ntuza
uzagira ikintu niki na kimwe umukoza ku mutwe wiwe kibasha kugenza gute kogosha kuko uyu mwana ngazaba ari umwana ukomeye cyane azahaga umugisha n'Imana kandi ngo uyu mwana azaba ari umunazire w'Imana ngo niwe Imana izaha umugisha kugira ngo imwongerere imbaraga abafilisitiya bazatsindirwe kuri we none ubwoko bwa Isiraheli bwigaranzura iki abafilisitiya Samusoni yaje ari ikinege Abaza amateka ya Samusoni ntabwo Samusoni yigeze yumvira ababyeyi be Samusoni yabaye nk'uyu mwana w'umukobwa babyari ikinege yarangiza akaza agahimukira ababyeyi be Hariho amategeko yatanzwe hariho ibyo uyu mubyeyi yabwiwe cuti muvandimwe Mariko witekera mubwiye ati Guhera uyu munsi none ntuzongera kurya ikintu na kimwe gikomotse ku ruzabibu ntuzongera kunywa vino ndetse ntuzongera kurya ibindi byo byo byose bigenje gute bihumanye kuko uzabyara umwana ukomeye cyane uzaba umugaba w'ingabo mu bwoko bw'iki bw'Abisiraheli kugira ngo azabashe gufasha Abisiraheli kwigobonzora cyase kwivana mu bubata bw'iki bw'Abafilisitiya Nuko umubyeyi yatashye abibwira umugabo we amutekerereza uko byagenze aramubwira ati mutware mugabo wanjye ndi aha naha umuntu yanjeho yari mwiza yari afite isura nziza yarabagiranaga nuko arangije arambwira ati mu gihe gikwiye ngo nzasama inda ati kandi ninsama inda ati nzabyara umwana ariko mu gihe nzaba ntwite iyo nda ngo sinzarya imizabibu mu gihe nzaba ntwite iyo nda sinzanywe vino ati mu gihe nzaba ntwite iyo nda ati sinzagira icyo kurya icyo ari cyo cyose gihumanye nzagenza gute nzakoza mu kanwa kanjye ngo kuko uwo mwana ngazaba ari umunazire w'Imana ngo kandi tuzagenze gute ntituzamwogoshe kuvuka kwawe wowe musore kuvuka kwawe wowe mukobwa hariho kondisiyo z'Imana hariho iby'Imana yabwiye umubyeyi wawe mbere yuko akubyara hariho iby'Imana yabwiye umubyeyi wawe akigutwite there is some conditions on your life wabyanga wabyemera ku buzima bwawe hari kondisiyo runaka ziriho ukwiye kugenderaho ariko itegeko rikugonga ringonganira rivuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo ubashe kuramira mu gihugu cy'Uwiteka Imana yagenza gute iguha ntega amatwi mwumve nuko Manowa arangije aravuga ati nibyo koko ndabyumvise ariko reka twongere dusaba Imana Uwo muntu none hazagaruke adusobanurira uko tuzagenza gute tuzafata uwo mwana adusobanurira uburyo ki tuzamwitaho adusobanurire uburyo ki uwo mwana tuzamurera ndetse n'uburyo ki uwo mwana tuzabasha kumufata mu buryo bushimwa n'Imana ngo barasenga Imana igisubiza barasenga babwira Imana bati Imana uwo muntu wadutumyeho turakwinginze azagaruke adusobanurire uko umwana tuzagenza gute tuzamurera igihe kigeze Imana yongera kohereza marayika haciyemo umunsi umwe gusa marayika araza marayika aragaruka arongera abonekera umugore wa Manowa arangije akimubonekera ngo umutware we ntiyarahari umugore yirukanswe no kujya guhamagara umugabo we aje asanga marayika w'Uwiteka aracyahari marayika w'Uwiteka amusubiriramo ibyo yabwiye wa mugore aramubwira ati uyu mwana ugiye kuzavuka ntazogoshwe kandi uyu mubyeyi ntazanywe vino uyu mubyeyi ntazarye ibintu bikomoka ku mizabibu ntazarye ibintu bihumanye ntazagira ikintu na kimwe yiyandurisha kuko azabyara umwana ukomeye cyane kuko azabyara umunazire w'Imana kuko azabyara umukozi w'Imana waruzi ko wabyawe uri umukozi w'Imana waruzi ko wabyawe uri umunazire w'Imana Waruzi ko kuba Imana yemeye ko umunsi wa none ukiriho uyu munsi ari ukugira ngo ukure imbere imisozi ndetse n'ibigeragezo bikuri imbere ndetse unanabikurireho inshuti ndetse n'abavandimwe ndetse nabo mu muryango wawe uri umunazire w'Imana wavutse ku isezerano ry'Imana wavutse mu bushake bw'Imana wikwigira karaha kajya he wikora ibidakwiye wikora ibidashimwa n'Imana shaka ingororano zawe shakisha Uwiteka bigishoboka mwambaze akiri bugufi muvandimwe mwene data Samusoni nuko ngo igihe kigeze umubyeyi we aratwita
arangije arabyara ariko uyu mubyeyi yarafite ibanga yarazi neza yuko uyu mwana ari umwana w'Imana yarazi neza ko uyu mwana Uwiteka azamugirira neza Samson ngo arakura nuko ngo amaze gukura ngo akurakuruza imbaraga ndetse n'ubwenge ngo Imana imuhe umugisha Imana imugirira neza ngo Samson Imana imuhe imbaraga ngo kugira ngo noneho ubwoko bwa Isiraheli bwigobotore abafilisitiya ariko Samson ntabwo yigeze akora ibyo ababyeyi be bamusabye ku gice cya 18 hari amagambo akomeye cyane ngo Samson abenguka umukobwa w'umufilisitiya akazi ngaho Samson yatangiye guta inshingano ngaho Samson yatangiye kwanga inama z'ababyeyi ababyeyi baramubwira bati Samson we kubera iki uvuye mu bafilisitiya uvuye mu Isiraheli bene wanyu ukabugiye mu bafilisitiya uzi neza ko tutumvikana Samson arabyanga Samson ahakanira ababyeyi burya ngo umusore umuhana avuye ngo numuhana agenza gute numuhana ajyayo Samson yanga kumva inama z'ababyeyi ababyeyi baramubwira ati Samson turakwinginze mwana wacu dore Uwiteka yatuguhayeho umugisha yatuguhayeho kugira ngo tuzakuronkereho imbaraga yatuguhayeho kugira ngo tuzagukirireho yatuguhayeho kugira ngo uzakize igihugu cyawe ntabwo wakize igihugu cyawe ubana n'umwanzi w'igihugu cyawe aya yari amagambo y'ababyeyi nshuti bavandimwe bene data bana bato rubyiruko rungano mujye mwumvira ababyeyi banyu nibo babwira ntimugatere n'ubwo hejuru nibo babwira ntimukajye muvuga ngo nibyo ababyeyi ngaba nabo ngo ninjiji ngaba nabo ngo nta vizio vizio waba uri hiya ariyo yose wayibonye kubera aba babyeyi urwego wageraho rwose ari amashuri wakwiga ari hehe hose byanyuze kuri bo ubifite umunsi wa none ariko the beginning inkomoko lesus aho bikomoka ni kubabyeyi ubaha ababyeyi umvira ababyeyi ibyo bakubwira Samson yanga kumvira ababyeyi Samson aba nka wa mwana w'umukobwa Samson acumura no kuwiteka kubera yuko yanze kugenza gute kumvira ababyeyi uko wanga kumvira ababyeyi na kucumura kuwiteka Uwiteka bagirire neza Uwiteka tugirire neza atubashishe kumva no kumvira atubabarire atugenderere atubere byose muri byose Samson ntiyumvira ababyeyi Samson ku murongo wa gatanu umutwe w'amagambo uravuga ngo Samson atanyaguza intare ababyeyi bakubwira ibintu ukanga kubyumva ariko wagera hirya bakakubwira ibintu biriho no kugira ngo banakunanize banakurushye Samson ibi byose yagendaga akora byari kugira ngo yemeze abataramwemeraga uzemeza batakwemera uzaruha uzaharanira kugira ngo ukore ibintu bagushime nibazigera bagushima egera Imana wubaha ababyeyi bawe ikindi ikirutaho usaba Uwiteka akugenderere muri byose akuyobore mu ntekerezo zawe akuyoborere intambwe yawe ibyo ukora ubikorere ku Uwiteka ube ari we wishingikirizaho ube ari we wereka imigambi yawe ube ari we wereka ibyo byose ibyo nibyo nagusaba nanjye nisabira mu izina rya Yesu.